Niwe wifuje ko baguca akaguru. Kuri ubu ngubu wumvumere buti. Neza. Ndoroherwa nyine neza nta kibazo. Ni gutya bizaguma cyangwa? Ntabwo ari gutya bizaguma, bari bambwiye yuko usimburangingo nyine. Nta nsimburangingo ngira. Insimburangingo bakubwiye iki? Bari bambwiye yuko kuba ari kuyima ariko nyine ngo nta. Baravuga ngo ugura amafaranga miliyoni eshatu. Ko bakubwiye. Kugira ngo ubashe kuyibona. Nshuti za Afrimax TV ndabasuje kandi ni Seleko mumeze neza. Muri kumwe na Ngabo Jire Jean Pasteur nk'ibisanzwe. Ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite umwaka dukomeje gukora. Uyu munsi tukaba turi kugakorera mu misozi miremire y'umurenge wa Cyato, ni mu karere ka Nyamasheke mu burengerazuba bw'u Rwanda. Hano muri Cyato rero nta kindi cyatuzanye, tukaba tuje gusura Pierre. Ni umusore mwamenye ufite akaguru, wavukanye akaguru gafite ikibazo, hariho n'igisebe cyamaze imyaka irenga 10 hafi 20 cyaranze gukira. Ndetse ikiganiro twakoranye bwa mbere yari yasabye ko akaguru agiriwe neza, yabona umuterankunga ushobora kumufasha akajya kwa muganga bakagaca. Rwose ndaribwa cyane nijoro, nibwo ndibwa nkarankamanitse rwose. Ungiriye neza mukamfasha bakagacamo rwose aba ari byiza. Dore ubutumwa bwawe. Haleluya. Haleluya. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen. Ngira tuganire. Haleluya. Usanzwe uri umukristo? Nyamuna no gusenga. Rwose bakoze noneho uko kuguru, noneho banza baguca, noneho bakoze cyane. Imana ibahe umugisha, Imana ibongere cyane. Mbasabe umugisha ku Mana. Kuki se uvuga ngo akaguru noneho bagiye kugaca? Ikibazo nari mfite aka kaguru ni cyo kibazo mu buzima bwanjye mfite. Akaguru karaga kanjya ijoro n'amanywa. Rwose abamfashije barakoze cyane. Imana ibongerere rwose, Imana ibarebe. Uyu munsi rero tuje kumusura mu rugo iwabo hano muri Cyato, nyuma yuko yagiye kwa muganga akaguru bakagaca, nyuma yuko nyine abonye abavandimwe batandukanye bamufashije kugera kwa muganga akabona ubwo bushobozi. Tukaba tuje kumureba kugira ngo turebe nyuma yuko akaguru noneho bagaciyeho ameze ate, ese yarakize amerewe ate. Nicyo tugiye kureba, katugereyo rero mu rugo iwabo hano twahageze, turebe uko byifashe ndetse turebe n'uko amerewe ndetse tumenye n'umuryango we muri rusange. Nimujye kure. Yes Pierre. Meze ute se? Byiza. Makuru. Ndakomeye. Meze ute se kaguru? Kaguru nyine aroroherwa. Sikoroherwa? Ni koroherwa. Meze neza. Barahari se mu rugo? Barahari. Iyo ntumbe karibu nyine. Karibu. Cyangwa ngume hanze. Karibu. Inshuti za Afrimax TV, nkuko nababwiye twageze mu rugo iwabo wa Pierre. Tunari kumwe nkuko mubibona Pierre amakuru. Byiza. Meze neza. Meze neza. Urakomeye. Ari nkome. Uburwayi se bukugize? Maze koroherwa. Baguru bagakuyeho rwose. Abamfashije barakoze. Barakoze cyane. Bagiye kwa muganga ryari? Kaguru bagaciye cyane. Bagaciye ku itariki 12 z'ukwa kane. Kwa muganga bagiye kubihe bitaro? Bya Kibogora. Bya Kibogora. Byagenze neza noneho? Byagenze neza, nta kibazo. Serivisi baranyakiriye. Ushize ko wajya kuvuga ko serivisi zijya zikugora. Kuri inshuro nta kibazo cyajemo? Nta kibazo cyajemo. Wamaze igihe kingana gute mu bitaro? Cyumweru kimwe n'iminsi itatu. Kuri ubu ngubu urumva umerewe ute nyuma y'ukwezi bakuciye? Rwose maze koroherwa nyine. Biragaragara nyine maze koroherwa. Nta
kibazo bimeze kuruka. Akagurumva kameze gute? Nta kibazo. Nta kibazo cyumvamo. Ubungubu ni gutya bizaguma cyangwa? Ari gutya bizaguma, bari bambwiye yuko simbura ngingo nyine. Nta simbura ngingo ngira. Simbura ngingo bakubwiye iki? Bari bambwiye yuko bari kuyima ariko nyine ngo na baravuga ngo igura amafaranga miliyoni eshatu kuba kubwiye kugira ngo ubashe kuyibona. Hanyuma izi ndodo zo zikirimo bimeze gute? Izi ndodo nyine nyuma y'ukwezi nyine niho bazazikuramo. Nyuma y'ukwezi niho bazajya kuzikuramo. Kuri ubu ngubu wumva utaribwa, wumva bimeze gute inzodo kuzikirimo? Ntabwo ndibwa. Ntabwo uribwa. Ibi bivugo byavuyeho ryari? Babikuyeho ibyo gihe bansezerera. Nibwo babikuyeho. Utashye umeze gutya. Hanyuma tubwire ukurikije uko mbere wari umeze, akaguru kakimeze kuriya, kakiriho igisebe, kakibyinye ari kanini cyane, n'ubu ngubu wenda duhe itandukaniro. Itandukaniro nararibwaga cyane. Ndibwaga cyane ijoro ntarandasinzira. Nta kibazo bujya nyine ndasinzira, nta kibazo ndasinzira, nta kibazo gatutse ndagatora nyine, nkagatora nyine kubera Imana. Naho kugenda? Kugenda tambuka nyine naho nta kibazo. Ari ubu ngubu ntacyagiye ugifite kiriya gisebe, urumva bimeze gute? Uko igisebe sibe nacyo cyari ntabwo cyari kuzakira, kiba gitaye cyane kirana gutya. Ariko gutya cyaba hano wenda hamaze koroherwa, ntabwo ari kimwe nka mbere. Hari indi ndwara yari yaramaze kugira ahandi hasi wenda? Ntayo. Ntayo, nta n'imwe. Nta n'imwe. Ni wowe wifuje ko baguca akaguru? Kuri ubu ngubu wumva umerewe ute? Neza. Ndoroherwa nyine neza, nta kibazo. Ubu noneho gahunda ufite ni izihe? Ingamba ufite? Insimburangingo byaguze. Insimburangingo. Wumva ushaka insimburangingo cyane. Hanyuma bwa bucuruzi bwawe wakoraga se warabuhagaritse? Mbuhagaritse nyine igihe gitoya, kuko niwe nzongera gucuruza. Zongera ucuruze? Mu mujyi wa Kamembe warasezeye? Aya. Ntabwo narasezeye. Uzasubirayo? Uzasubirayo ryari? Mu kwa karindwi. Umaze gukira neza? Nibwo uzaba umaze gukira neza? Urabizi? Ndabizi. Hanyuma uri mu bitaro uri kumwe na nde? Na mama. Mama niwe wari ukurwaje? Reka nawe tumuvugishe tubwire uko byari bimeze. Mama muraho? Muraho cyane. Makuru. Neza. Murakomeye? Turakomeye. Mama witwa nde? Kangura Pasikazi. Pierre ni umuhungu wawe wa kangahe? Wa gatanu. Wa gatanu. Muri bangahe? Ni icumi. Hanyuma Pierre tubwiye ko ari kuriya yavutse, nibyo? Ko yavutse n'umubyara nyine, maze kumubyara ko ameze kuriya, umujyana ikibogora. Dushushanyije ukuntu byari bimeze, akaguru kari kameze gute avuka? Avuka wari ufite ukuguru kunini, ariko hariho hano ibiheri. Yabivukanye. Noneho rero hasi hari ikibiri kigenda gikuba hasi, ikibiri bavanye babaga. Ubwo rero turamujyana ikibogora, mugerere ikibogora. Arambwira ati wowe mujyane, umareyo iminsi ariko amazeyo iminsi nk'imyaka ibiri. Ndamuzana barambwira ati wowe genda, yamara kukura atangira agenda uzongera usubireyo. Nongera nsubireyo, nsubireyo bamarandevu, babaye randevu. Abazungu nyine, abazungu bahaje baramubaga, bamubaze n'ubundi yanga gukira bya bisebe. Yanze gushyira bya bisebe, ndongera ndamuzana ko yagira hano ajya gukora iriya finyakabingo. Namugeze hano yamara asakaza mu kuguru ko babaze, nongera nkasubirayo.
Mungkin aku sebirah. Ciri muganggu mana wajar, bakangga biri. Muganggu mana? Nua mesti ayam mara sabir. Atau anjala jenda ni ni. Icu kuguru ni entar apa siapa jenda. Jadi, cukur orang jadi tak, wakaja bawa nampak sahaja ni yang dari nampar. Orang nampak sini cakap, nama ni nak jirak. Oku wakaja angganya ni wakaja hari sesaya wakaja tu ni tanya lagi nak kami ni dari nampar. Mama rujuk sila. Ni aku mesti nak kau dimiliki. Tanya nampak cik buka, wajib dani sah cik dia cik nunggu cik cik cukur orang ni. Oku ni aku jaga kuyushuri, ku najaga kuyushuri, nak aku jaga kuyushuri. Yafitaga nta kuntu yahoraga kwa muganga uriteka kujya ku ishuri reka data cyagise cyabaga kuguru kwa ngashikaga gushira nako natata kakivuza nashika kijyana kukivuza tukamunanda kikananirana ko rero bigeze nyina amaze gukura nyine umukobwa wa mbere ni wajya kumuheka ajya gusaba itwo tujya nyine ubwo amaze gukura agenda ari mutoya umukobwa arancika atangira umuheka uriyo niwe atangira umuheka tugenda gusabiriza mu isoko nyine niko twabayeho rero kugira n'ubu ngubu nyine ukabangana kuriya nyine hanyuma icyo gihe mumara imyaka ibiri kwa muganga hari ikibogora oya twamaze imyaka itatu yo ikibogora itatu muri iyo myaka itatu bamukoreraga ikibanza kibamumara bamukoreraga iki baramuvuraga bakagira bamubura ibyo bise babagaga hari ibisenyi babaze handi bari barabaze kuca bava no nk'ibiro bitatu nyine kuguru hasiga bigufa gusa niko n'iyo yari yarasigaye icyo gihe bigaragara gusa amaraso yo yanyuraga mu nyine ibyo bavuraga ariko bwa mbere bari babaje kumunyuza inyama bari babajyanye hano mu munani ari mutoya nyine bataramukorera mwavuyeyo bigenze gute imyaka itatu mwamaze niki cyahindutse ku kaguru nta cyahindutse ahubwo cyagiye gihinduka nuko nabo ubwishobozi ati bagacemo baba baragaciyemo nuko batangiye ati umwana avuze agacemo ntabwo ibyo bambwiye cyakora nanjye ntabyo nasabye ikiri muto ntabwo nabisabye kubera baba bamujyanye kumubaga ubwo rero buravuga ati nta kuntu bakabaga bagacamo byabize batarabiharo ntabwo bari bugacamo babanje kugabanyaho byabihera ibyo hejuru byo byari yari yavukanye byarashize byabihera ibyo ari byo nabonye bari kugenda babivanaga ko byari byarashize byabagamo amaraso bitundurize amaraso nk'iriya batangiye kukabaga rero amaraso yabunyuraga hahandi ntabwo bakihanyura ku hano kwano ku bibero nyabye byari bihera nyine byo barabibaze oya byo ntabwo byo babibatse byo byabanza byagiye byishyize bashyizeho umuti biragiye kuki si icyo gihe utari wara cyangwa muganga yari yarabemereye ko nibura ashobora kuzakira icyo gihe muganga ntacyo bamubaga bavuze ko yambwiye ko umuganga ntacyo yambwiyeho yambwiye ko bagiye kukagabanya niko yambwiye bagiye kukagabanya noneho rero akabona ukuntu atajya agenda cyonyine kubera nta kuntu yabashaga kugenda icyo cyaragendaga ni ikibiri cyagiye gukikuba hasi nyine icyo bagamije hanyuma ntabwo bakubwiye uburwayi ubwo ari bw'umwana ntabwo bambwiye bavuraga indwara batazi iyo ari yo nayo bambwiye kugeza n'uyu munsi ntabwo barambwira ntabwo uzi ikibazo umwana yavukanye icyo ari cyo aricyo ntabwo babipimye se ntabwo babipimye barabipimye ariko ntabyo bambwiye hanyuma ubuzima bwa Pierre ubona yabaye hati kugeza uyu munsi ubona ameze ati kubera nyine na buriya burwayi ubuzima bwe ubuzima bwe nyine nuko yabayeho nabi nyine yabayeho nabi ntagira amaguru nk'abandi nyine niko yabaye nyine ikibazo nyine nuko ni abaturage bakunda kumufasha cyane kugira ngo abe akiriho abaturage nabo bamufasha bakaba akiriho akaba agihumeka hanyuma nyuma y'uko wenda agiye no kwa muganga akaguru ke bakagaca
ubona hari cyo byahinduye ku buzima bwe yarahindutse yarahindutse nige ganya njye kumesera imyenda narebyise bice umva mfite ko bavura cyane ariko ubu ngo ubona bari ku nakwera ruhutse ubu ngo yabo nabo yafite agahinda gakomeye cyane yabona cyagese bice ni wagiye kumurwaza kwa muganga byarije burya no murwaza kwa muganga byari bimeze gute ejo bundi bayi mujyana ku cakaguru muganga muganga se ko bamujyanye nta kibazo darahise bamutera amaraso amashashi abiri y'amaraso nazabasoroma eshatu nta kindi kibazo cyavutse hanyuma Pierre iyo muganira aba wumva ari umwana umeze ute ufite izihe ntekerezo ufite iyo ntumbero tuganire nyine kuvuga ati nzacuruza nzacuruza dore n'umugore ngezaza n'umugore ndabaza ko ari vuba yabona gukira akacuruza nyine akabona inzu nyine ko nzahita muzana hari umu fiance yakweretse nawe uranyereka ariko nani igihe wenyine baramuzi ndabizi ko ari umuzi nabyizi n'icyo wabwira abadukurikiye muri aka kanya nkuko barakoze kandi Imana ibongere umugisha nicyo nababwira bakoze iki baboneye inkunganye nabo se kuntera inkunga se uko nyine bamunyine bashyize baba bafashije nyine kugira ngo bantere inkunga yo kumuvuza urakoze gushimira namwe Imana ibahe umugisha namwe ibongerere yego urakoze cyane hanyuma Pierre reka dusoze ni iki wabwira abadukurikiye muri aka kanya badukurikiye babanza kubasuhuza mwiriwe gute wenda umunsi nimbabereye mwiza Imana ihimbazwe ikindi cya kabiri nabashimira ku bufasha bampaye ubufasha ntari mfite naho bwari kuva sibye ko ari Imana nyine Imana yari mu mitima yabo Imana yo mu mitima yabo baramfasha nyine baramfashije rwose nabashimira sibye Imana yonyine izabihembera njye nta bufasha bone mfite na Imana yonyine neza bahemba barakoze cyane yego urakoze pie nawe urakoze gushima kandi Imana muri kumwe sibyo nshuti za Afrimax TV rero nk'uko mubibona twageze iwabo wa Pierre ni nyuma y'uko avuye kwa muganga twagira ngo tuze turebe uko ameze ese igikorwa cyabiri kwa muganga byagenze gute uyu munsi umwana ameze ate dusanze rero ari koroherwa turabishimira abagize uruhare muri iki gikorwa ndetse tunashimira Imana kuba umwana ari kumererwa neza turashimira mwe mwabigizemo uruhare mukomeze mumererwe neza mu byo murimo byose ikiganiro tugisoreza aha ngaha mbwira abadukurikiye ku nshuro ya mbere gukora subscribe kugira ngo dukomezanye muri kano kazi kenshi kandi igakomeye dufite muri uyu mwaka mwari kumwe nanjye Ingabo Jean Pasteur.